Ase we na Jona utari gusaza cyane man, utarashaka umugore? Niba ndi gusaza usura ajya nkora iki, bro? Nose ko mu rugo baba bari kumbwira ngo ugiye nshaka umugore, wowe ukaba undusha imyaka 10 kandi unduta nyine, ni uruhe rugero rwiza ubu? Ega man, ntukihutire ibintu byo gushaka, man. Abakobwa b'iyi minsi bashaka ngo bateme ibiceri byanjye, noneho ngo dukore n'iki n'iki. Nta mukobwa uri sérieux ngenda ndabona, man. Niyo mpamvu kigiye navuze ati gushaka ntabwo nahita nshaka aka kanya, man. Uburyo wagira imyaka 30 utarashaka? Nta kibazo, dore mvuye i Kigali hose nje inaha kugira ngo ndebe ko nabona umukobwa uri serious, byaranze. Byanze gute se kandi nzi abakobwa barahari kandi ufite n'amafaranga? Shawamo ndagiye nkareba ko namubona. Hano Wabaye. hepfo si bariyo? Tuze Tugende nkwereke kujyayo. umwana ushyushye. Tuze kujyayo Abana wallahi. barahari imana, ahubwo Shaka umva, wowe. mbonye umwana uri sérieux nahita nkora igikwe, wallahi. Hano hari abana benshi, hari umwana w'inzobe nzu hariya. Ahubwo se uri sérieux cyangwa ni bya bindi byawe? Ngende sérieux. Eh? Ni sérieux. Ase ubu ngubu ntacyo bafite gahunda yo guhita ukora iki gikwe? Wallahi ijya amafaranga ndayafite. Ayahe Man, mafaranga? Njye amafaranga mvuye i Kigali nkora ibintu by'amafone, amakamera, ibiki byose, urumva nabura amafaranga yo gushyira umwana mu mago? Abasore b'ino minsi nta gahunda mugira. Ahubwo abakobwa b'iyi minsi nibo batagira gahunda, bro. Ayiwe, ko mba numva ndushyira abantu ba hano rero baba banyishe, umva akazi kandiye njyenyine aha. Njyewe mfite gahunda, ahubwo nawe nahita nkutamo ewana. Oya, abakobwa bakunda abahungu bafite gahunda. Yego. Ntabwo bakunda umuhungu usaka. Njyewe nyereka, mbabarira ungezeyo byibuze rimwe. Uwo Njyewe mura urebe ibintu nikorera. ndamukwereka, ahubwo we murananirana. We ahubwo wowe ngezayo ibi tunaniranwe namubonye. Nta kibazo. Ni Ndakwe mwiza, afite twa tuntu se? Afite nyashi. Nyashi. Reka kutwinyoza hirya no hino. Ararengetse. Aratetema. Aratetema neza gutya? Aroroshye. Gutya? Aroroshye gutya uko. Gutya gutya? Mozambique, Zimbabwe. Aragenda ukajya ugira ngo ni amazi ari mu Ni ishashi. amazi ari muri Amazi kwa kundi ari mu ishashi iyo ushyizemo amazi gutya uba ugira gutya, Ni yoroshye. ugufata baro Yoroshye, yoroshye. ukadunda ikajya izamuka. Iyo utoboyeho gatoya bihita bimeneka. Rwose ubu twaba tukiri ahantu tumara iki, man? Tugende we nkwereke type yawe. Ariko ntabwo mbeshya, bro. Ni umwana, ahubwo ashaka kukwanga. Ubwo Tugende. kera nari nzi ko barambwira ngo uzi kugira ibintu by'ubucucu. Njyewe ngira ubucucu. Warakuze se? Njyewe narakuze, man. Izo nkweto rwose uri kunyanduriza. Aka masuku yanyu koko, njye nambara ibirenge? Yego, kuramo rwose. Niyo handi urabongera uhakora, hari akandi kazi ufite se? Uzi ko mba narushye neza neza, ndumva akazi kantu kamaze. Akazi si akazi. Rwose mfashe ukuremo izo nkweto. Koropa wana, koropa. Oya, ntabwo Zikuremo? nakugenda. Zikuremo. Utazashaka kunsuzugura ariko. Oya. Kandi urasanga hari n'abantu wambwira ngo nimvane. Yego, ko wazikuramo. Ese ubundi ni iki kiri hariya kigoranye? Numva mbona ko ndabona warushye, urabona ufite umushiha, ubundi ni ikihe kibazo ufite? Sha, byihorere, mba narushye. Reba kuri ziriya ntebe, reba imikeka. Intebe si kugira intebe. Biragoye pe. Tugende ngufashe se? Cyavayo nyine. Nari nibereye hari inyuma, numvaga nanjye reka umutwe uri kunyirira. Oya, Umuntu aba yifitiye ihangane ibibazo. rwose, nanjye Umuntu aba mba yifitiye ibibazo. mba narushye pe. Vayo dufatanye Ubundi se aba tugire babyeyi vuba aba vuba. babyeyi bagiye he? Sha, byihoreye. Sha, nyine nabo baba bari kuganira. Bari he? Barahuze nyine. Bari he? Bari mu cyumba? Bari mu cyumba. Wasanga turi no kubasakuriza. Yego, ku cyane, ahubwo uri gusakuza. Umva se, njye rero kandi mbe nisubi kanjye guca kuri salo ngufashe ntaribe. Ejo baba babaga umuntu abakoreye. Nubwo ndusha ubwanwa, ntabwo ndusha ubugabo, man. Utazamenyera, bro. Ubwanwa si bwo bugabo. Tugende Ubwanwa nkutemo ntabwo ari bwo umwana. bugabo. Tugende unyereke. Tugende nkutemo umwana ushyushye Cyangwa umeneka. ubeshye. We Wallahi. tugende. Tugende nkutemo umwana ikizubazuba. Tujye tugere ku mwana we, like, niyo mpamvu nanjye naje mfite gahunda yo Ni kurongora. ikizubazuba. Kurongora. Ikizubazuba, Ko man. nyishyiramo da? Ehe, inyo ushyiramo sha. Ehe. Dore handi ko wa mubibi nakubwira, dore ngaha hariya. Ati tayari, man. Suzana ibintu by'imikino. Aka ntabwo wa, man. Dore ubwo ari we wabona wirukanse. Ariko wari wabona umuntu w'umugabo wiruka mani? Erega wenda kuzi kuva kera utinya Ase sha, abakobwa. ibintu bya kera ko byahindutse, ko ubona akuze. Utinya abakobwa, tugende turebe Ubu ibyo ari naba byo. nambaye iri koti nkagira ubwoba. Ikote se niryo riteretse? Tugende sha, mwongere. Se sister, sindeba se ubundi wabirangiye? Ngo ngwiki? Ubundi se ubu ngubu ngenje gukora iki? None se ko nabonye uri gutinda, ubwo nyine usanze nabishoje. Ndi gutinda kandi narinje, njye narinje. Oya. Narinje. Rwose watinze, none se ubu nawe ndabigenza nabishoje, ubwo nyine ni Ikarume wana. Se ubundi sister, ubundi ko mbona uba wacanye amatara ku manywa, ubundi ubu ntabwo uba urimo urareba, uzi ko uba uri kumara umuriro? Sha byibure, nabonaga hatari kubona nyine, biba ngombwa ko ndicana kugira ngo nkore amasuku hagaragara neza. Uko mbona wambaye noneho isengeri kandi wari wambaye umupira, bigenze Sengeri bite? Se nyine. Oya, ariko ntabwo nese ufite ikihe kibazo? Oya, kandi ko wari wambaye isengeri wari wambaye umupira, ubwo se si ugiye kandi? Oya, ntabwo ngiye. Se umuntu ahindura kuko agiye, ahubwo ni uko hano hantu hashyushye, uzi ko hanze ariko n'izuba ririmo rirava, ari nayo mpamvu nakubazaga ngo ubundi kuki wacanye amatara, ubu ntabwo wareba? Sha byihorere. Ugira ngo ukore isuku ureba neza. Yego, mbireba neza. Ayayaya, sha nawe rwose wumva se. Samani, iyi nzu ko mbona atabamo abantu bimeze bite? Ubu ko mbona bakiri kuyubaka, ubu ngubu ni abantu barimo cyangwa barimutse? Hapi, abantu nyine bari kubaka. Ariko nyine bahimukiye ejo bundi, bari kubaka. Cyangwa bari kuba mu gikari imbere? Imwe imbere nyine hari iyindi nzu, ariko n'iyi ngiyi imenya ariyo babamo. Ariko ni abakire. Samani, ntabwo bambwiye, ubu ngubu nta muntu uhari ngo wadukubita mani? Igihe Ko nagiye kugira ubwoba. Igihe umuntu w'umugabo mano se uraza gutereta Yewe, ugira ntawe ubwoba. uhari se? Viye aba yagiye mu kazi. Musaza we se ntabwo twasanga musaza we? Aba ari wenyine, nta muntu baba bari kumwe. Hari igihe ibintu byo gutereta ndabitinya bro. Uzi za kigozi buriya ziba zarakugiyeho nyinshi cyane, ni umufuka wose. Njye rero ndisubiriye hanze, kanigire hanze, ahubwo ngwino tube twiganirira. Nta hantu ngiye ngo nuko nambaye isengeri se ngo ugize ngo ndagiye, ariko amasaha mu kanya ndaza kugenda. Kambe nsohotse, nawe ngwino tube twiganirira, tube twiterera burage. Hari ibintu n'ibintu nshaka kukubaza, hari ibintu nshaka. Yego, nta kibazo. Asemani se wewe ubundi bitebya umuntu wambaye ikote agira ubwoba? Mani, igihe naguze ubwoba mpagaze mani. Umuntu ufite ubwanwa. Ibaze wallahi nsanze iyo nka bro wiwe akankora mu bwanwa ndi umuntu. Oya, nta muntu uri, aba ari wenyine Aba mani. ari wewe. Yewe, ntawe uhari se? Ni wenyine ahubwo. Ujye umenya ko ahantu hari umukobwa mwiza baba bahari n'abantu bamurinda. Ahubwo wowe ujye umenya ko utatereta ugira ubwoba. Mani, ko nagiye kubugira bro. Uyikuremo ubwoba tugende Ufite nkwereke umwana. amafaranga ariko ubwoba. Ariko urabona ukuntu uba wigendesha ra. Mva mani, wowe ibyo ngibyo bindekere. Njye ngiye kugenda, wowe mfite trick nkoresha kugira ngo tumugereho, sinjya kuzanya hasi. Oya, igihe napfa kuba uri bukure neza bigaca mu nzira nziza. Biracamo kabisa. Ku buryo birangira tumufashe. Turamufata. None se ngo bimeze bite? Sha ni sawa. Bariya bantu se bandera? Abahe se kandi? Bariya. Bariya bahungu urabazi se? Niwe baje kureba se? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Yego. Ndabona bari guterana amagambo, wagira ngo bari gusiganira kuza ahangaha. Nose mani, ngo ugiye gukoresha izihe tricks wallahi? Yewe, mba narabipanze mani, tugiye kugenda sibyo muhariye. Ngo bari abahungu ngo ntabwo ubazi. Ntabwo mbazi. Ntabwo ubazi? Ntabwo mbazi. Kandi babona ari we baje kureba. Papa, ahubwo wenda reka mbe nigendere. Ese kugize ubwoba ukagenda? Oya, ngende mbe ndi mu turimo. Yampaye agaho nyine igendere. Ariko wari kuguma aha ngaha sinzi. Ariko abakobwa b'iki gihe nabo baratetse. Nka buriya bagiye hehe? Kandi nuko nguko abakobwa bagumirwa. Abahungu baje kumusura, biragaragara ko bari abahungu ari we baje kureba. None aragiye. Ubu se kagiye mu biki? Nakubwira iki sha, nugumirwa ni akazi kawe. Nugumirwa ni akazi kawe. We, se ko mbona mwenda kurwana bimeze gute? Uzi ko wagira ngo aho muri kujya ntimwahumvikanyeho. Mwiriwe. Mwiriwe. Muraho neza. Muraho neza. Ese ashimwe. Ahimbazwe. Murabahe muragenzwa n'iki? Twari tunyuze hano. Se uretse gato nk'ubu kuri kumucira isiri, yewe icyo kibazo ntabwo wari bugisubize. Ngaho subiza, bakubwiye ngo usubize ikibazo mbajije. Muragenzwa n'iki? Twari tuyinyuriye aha ngaha tuvuye mu rugendo, turavuga tuko tuze gusaba amazi. Amazi? Amazi niyo ari kubagenza. Ni amazi kabisa. Icyaka ahubwo mutubabariye muduha amazi. Amazi yo kunywa. Neza, amazi bwoko ki se ko amazi atandukanye? Amazi yo kunywa. Amazi yaba adatetse yaba ntatetse nta turayanywa. Murashaka amazi? Amazi. Sister wanjye ari hehe? Byaba ari ibigega kabisa. Murashaka amazi? Icyaka kimeze nabi rwose. Hari binabwira sister wanjye akayaba. Utugiriye. Sister! Karame. Uri gukora ibiki se? Kandi mu turimo twa hano mu rugo. Hano bahungu ngo barashaka amazi, wayabazaniye se? Ndaje. Sawa. Wicare se. Ariko gira vuba kabisa ngo icyaka kibamereye nabi. Oya nta kibazo ndaje. Sawa. Araje yabazanira amazi. Ese boss twicare se. Oya mwikwicara. Kanze nje kumubarebera. Sister! Karame. Kanze mubwire abazanira amazi. Araje yabazanira amazi. Murakoze cyane, icyaka kimeze nabi. Ntaribi kabisa. Araje yabazanira. Ngo ayandi makuru se. Dore sister ngo yaraje. Mwabigiye guhana ciyazi se? Ntabwo mwana izi ko mwaguzwe. Amazi se nayo muyahana ciyazi. Nicyo cyari kibikoze. Kigali bodi twebwe tugira gutya ciyazi. Cyangwa muri abanyakigali kabisa. Muri abanyakigali. Amazi twe turi mu kabari. Ngaho ni mwinywera amazi. Twicare se munywa amazi. Murashaka kwicara se? Twananiwe tuvuye kureba. Urajya kunywa amazi ugira. Ni ngaho ni mwicare. Amazina yanyu mwitwa bande, mumeze mute? Ko ntako ntabazi, ko nta nubwo nzi n'amazina yanyu. We witwa nde nawe witwa nde? Amazina ye nitwa Nojo. Wikanze sha? Oya ntabwo nikanze, nuko nari ndi kunywa amazi bitewe n'icyaka nari mfite. Asa neza. Ntabwo mbazi rwose. Wowe witwa ngo iki? Banyita Isiyaka. Nitwa Isiyaka. Witwa Isiyaka? Ya. Ubundi se mubina? We, inahasi. Turaje. Gatuze. Mugiye he se? Turaje gato, hari ibintu tugiye bari bamubwira. Urabazi? Ntabwo mbazi. Ese ko wagira ngo ni wowe baje kureba? Ntabwo nawe rwose. Ubwo nyine wenda wasanga Kandi ari. wasanga bajya baza akaba ari akantu mu nkinnye. Babonye mpari bagira ubwoba, none sinzi, dore umva bagiye mu magambo, sinzi ibintu bari. Oya, ntabwo. Ako se man, wowe ninde wakubwiye ngo uyite amazina yanjye? Aho mbona ubundi ufite ubwenge buzima man, ariko nk'ubu nkukubise nk'urushyi nibwo wabyumva. Nkubita se dupfa ikirazi se man? Njye nkubwiye izina ryanjye, nanakoze ibidega byinshi, dore ejo ndirapfumuye inzu yo kwa Ntuza, bahita banyuza isasu mu Ntuza, ubyumva? None se niyo mpamvu wowe ufata amazina yanjye, umuntu wambaye agasuti nk'aka ngaka, ukagenda uvuga amazina yanjye? Agasuti se? Wiyitirira. Agasuti we, tugende dufate umwana. Ariko ugabanye wabonye ukuntu ubugamba. bari bamvumbuye, mfite ubwo nagize ubwoba bakabibona man. Nabibonye, ariko iyo mvuga ko nitwa ngewe Isiyaka, ngewe abantu barabyumva. Nawe se ubu ko umuti wishe ubu ngubu, ntanakwishyura? Wowe. Mwishyura ibyo wakoze. Nagakuzi wowe. Ntago nzi, nose biragenda gute ko mbona Genda. wakwiye? Genda mubwira ko ndi Noja, nawe ugenda umbwira ko uri Isiyaka. Apeti, nawe usigaye ukora ibintu by'amafuti ntazi Yawe. ibyawe. Humura, ariko utanankubita, ujye utwara ibintu. Bibaye ngombwa nanazishyiramo iki? Oya, ntabwo twarinda. Yabuze uko ngiye mfite misiyo yo gufata kiriya cyana nkagishyira mu mago, none utangiye kuzana ibintu by'ubucucu, bigiye kugera no ku munota wa nyuma. Ariko peti, wowe. Wagira ngo banasinze. Aya mazi mbahaye se niyo yahise abasindishaga? Nakubahaye niyo yahise abasindishaga akanya? Kandi ntabwo mbizi. Na zoweya. Oya, humura, ntabwo bizongera. Wowe weza. Wowe witwa Siyaka, ntabwo bizongera ubu. Se man, rero buriya wowe urumva ugiye kugenda ubikosore fresh. Nawe humura. Nizere ko umva waca i Busizi, waca mu ntara za hehe, mwana. Nta Mubone. kibazo, wowe baravuga ati zose zigera i Roma, ahubwo tugende nkwereke. Se buriya koko. Tugende nkutema umwana, humura. Sawa, nca imbere tugende kandi. Ibi ngwino se ko ufite ubwoba. Toka. Byana dore se sha, mwari muri he? Hari utuntu. Utuntu twari turimo twari twibagiwe. Oya, mwigire inyuma gato. Mwari muri he? Mwarimo murashaka aho mwibase? Twebwe turabajura koko? Ubu ngubu. Siko mpagurutse naza hariya nkababura. Rwose. Sinzi ahantu mwari muri. Ariko ino. Kandi wabona mwari mwagiye kutwanurira imyenda mu gikari, kandi sha mushobora kuba muri utugegera. Nari ngo azane amafaranga ngo mbagure akafaranga. Mushobora kuba muri ariko utu jya yabyanga. kureba niba ya myenda ntayo banduye, jya kureba. Bose bose ari udufaranga nari nazanye, mama yacu Ujye dushyira. ubanza wambare, nk'ubu wambaye ingofero utema, nawe Ase ujye wambara muba muri ingofero neza. Akaniga nakabwiye ngo kanyambike neza, none uri kukanyambika. Wambike se, genda Mama, genda. genda. Nigenda, Umukozi wawe ndace. cyangwa tugenda. Ntuzongere no kujya. Genda. Ubona muri Umugore wawe. gusubirana. Taka we yawe. Aka kagabo rero aka kagabo ni Bro, uzajya akagabo. umenyera na bene wanyu. Mbese genda umugore Sister, wawe. wowe twariye ikirahure. Uzacira ahandi. Ba bahungu Gasiga ubusa. basubiranye. Gasiga Jya kureba ubusa. niba batatwanuriye imyenda. Mba mutahe muve hano. No se ubu ngubu dutaha. Mutahe mugende muve hano, mutahe.